urukundo rwa benshi dore rwarakonje ngo ndi kujya ndeba mu mitima y'abantu benshi nkabona urukundo rwarakonje ngo aho nsigaye ndeba abantu babiri ngo bitwa ko bakundanye ngo nkabasangamo uburyarya bwinshi cyane ngo ariko ugenda umbwirira abantu ngo yuko ndi Imana irambiwe uburyarya bw'abantu ngo ndetse n'ubutwiko buri ku masosho media ngo abantu benshi bicara ngo baza ngo bavuga inkuru z'ibipapirano ngo ariko zitariho yego ngo genda umbwirira abantu ngo yuko ndi Imana idatwika ngo njyewe nta butwiko ngira ndi Uwiteka Imana ishobora byose ngo nuko ngo abantu ngo baraza amakamyo aza apakiye ibyo kurya bizanye Samariya gutabara abantu b'i Samariya bishwe n'inzara ndagira ngo ntangarize abantu ngo mu kintu Imana irinze abantu igiye kurinda abantu Imana igiye kubarinda inzara turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwe mudukurikirana umunsi ku munsi mwari mumeze neza murakomeye twe turakomeye turashima Imana yego mukunda kudukurikirana ku ibendera ry'Abera TV no kuri Nowa TV reka tubanze tubashimire rero ubwitange mwakoze mugakanda subscribe share na comment nawe utarayikanda ndabigusabye ngo uyijye uyikanda udutere inkunga kugira ngo tujye tubasha kubana nawe yego dukurikirana rero uri mu gihugu cy'u Rwanda uri muri Amerika uri Burundi uri muri Kongo igihugu cyose uherereyemo cyose Imana igibasha iguha umugisha ku nkunga yawe udutera ukanda subscribe share na comment Imana ijye iguha umugisha uyu munsi rero tubazaniye umutumirwa mu Pasiteri Floriye umeze neza ndaho ndashimira Imana ndabona ntacyo baye ntacyo mbaye nuko namaze iminsi mfite gripe isa naho iri kunaniza ariko nubwo biba bimeze gutyo Imana igenda iba mu ruhande rwanjye gripe ni ibisanzwe abantu baraza kwihangana n'ikijwi numva mfite nanjye ntabwo ari jyewe ariko ukomeje umurimo w'Imana urakomeje ugacogore gucogora ni bibi ku murimo wayo cyane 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 ibwira abadukurikiye ni Prophète Floriye nagarutse njya nkunda kuvuga ngo wa wundi uri mu bihumbi 7 bitarapfukamira Bayani Imana ishimwe cyane niyemeje gukorera Imana kuva mu buto bwanjye kugeza kuri sano mu buto ndashimira gukorera Imana ni by'igiciro rega yego mumeze mute se muri ibi muri kumva by'intambara wowe uri kubibona gute muri gusenga gute njyewe nkomeje gusenga Imana nsengera n'abantu muri rusange no ku isi muri rusange mboneho no kubanza gusuhuza abantu ariko Imana isuhuze n'abantu baba bari muri iki gihugu cyacu bahora banyumva kuri channel zitandukanye ariko umunsi ndano kurindira TV ndetse no kuri Nowa TV rero nsuhuze n'abantu bari muri bihugu bya Afurika ndetse no mu bihugu by'amahanga rero nk'uko wari utangiye umbaza ngo ku by'intambara ngo bimeze gute ndimo ndasenga mvuga ngo Imana itangiye ituze naherutse kubona yerekwa rikomeye cyane mbona marayika w'Uwiteka wambaye ibyumweru dede mbona ari kunyereka imipaka y'igihugu cyacu yose mbona iriho inuma nyinshi nkabona inuma ziraparitse ku mipaka y'igihugu ari nyinshi z'umweru dede zitagira indi bara hari ibyo bintu bazisobanura iki inuma burya zisobanura umwuka wera n'ubutsinzi bw'umwuka wera n'uburinzi rero marayika w'Uwiteka arambwira ngo izo numa zose ubona zigiye ziri ku mupaka w'igihugu cyacu utandukanye ibihugu bya Afurika ndetse n'igihugu cyacu nkabona kuri iyo mipaka hose hari inyoni z'inuma Imana irambwira ngo izi nyoni z'inuma ngo zisobanura umwuka wanjye wera kandi ni uburinzi bukomeye ku banyagihugu Imana ishimwe igihugu cy'u Rwanda ngo nubwo ibikomeye byugarije ngo nubwo intambara ari nyinshi nubwo ibibazo ari byinshi ngo umuntu wese ufite ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu ngo Imana izamushyiraho uburinzi bukomeye icyo gihe Imana irambwira ngo nimbwira abantu biyarure bave mu bibi ngo begere Imana cyane ngo nk'uko Loti yiyaruye ngo Imana ikamubwira ngo nave muri Sodomu na Gomora ikamubwira ngo nahunge adapfa
ngo maze Loti ngo agahunga, ariko umugore we kubera gukunda iby'isi muka Loti akareba inyuma. Imana irambwira ngo nimbwira abantu be kureba inyuma, ngo inyuma Imana yambwiraga ni mu byaha no mu bicumuro. Imana inyuma yambwiraga ni mu bibi abantu babamo bibabaza Imana. Ngo abantu bareke kureba iki inyuma. Ntiyambwiraga ngo abantu bahunge igihugu, ahubwo yarambwiraga ngo abantu nibahunge icyaha n'igisa nacyo, ngo binjire mu butatu butagatifu. Imana Data twese, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera, ngo aba bantu nibinjira mu butatu butagatifu bazaba bafite uburinzi bwa za nyoni z'inuma, ari wo Mwuka Wera. Imana irambwira ngo haleluya, amen, ngo Imana ngo irishoboye nta butwika igira. Haleluya, aya kotalaba ya shando ya sika ya sobre, ngo Imana nta butwika igira. ngo ariko Imana yitegereje abantu ngo ibasangamo uburyarya, ngo kandi basangamo ijambo ngo gutwika. ngo iri jambo rongo ry'ubutwiko na za puranka zidahuye n'ibyo abantu bavuze, ngo abantu bitwa aba showbiz, abantu bitwa abantu b'abanyamakuru, abantu bitwa aba youtubers, ngo barakora icyo bita thumbnail y'ikiganiro, ngo bakarenza, ngo bagashyiraho ubutwiko burenze ibyo umuntu avuga. ngo ibyo bintu rero ngo Imana irabirambiwe. Imana ishimwe. Imana irambwira ngo nimbwira abantu ngo yego yabo nibe yego, ngo kandi oya yabo nibe oya. Ukuri Imana yambwiye. Imana ishimwe. ngo niba ibyo bitabaye, ngo Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ngo ifite agahinda. Imana igeze ubwo inyibutsa umukororombya yaciye mu kirere. Umukororombya mu gihe cy'umwuzure wa Nowa, ngo umaze kurangira umwuzure, ngo Imana ishyira ikimenyetso mu kirere cy'umukororombya. ngo iravuga ngo ndirahiriye ngo ntabwo nzongera kurimbuza isi umwuzure, ahubwo isi nzayirimbuza iki? Umuriro. Imana ishimwe. Bishaka kuvuga ngo inkongi y'umuriro nuyibona aho uzayibona hose ibifite ikivuze. None se iriya nkongi wabonye yo muri kiriya gihugu cyo muri Amerika, wayibonye ute? Ese ni bya bindi Imana yavuze ngo nizongera kutwubikisha umwuzure, izatwubukisha mu muriro? Wabibonye ute nkawe usenga? Imana ntabwo yavuze kubikisha, ahubwo yaravuze ngo guhanisha isi, izahanisha isi umuriro, izongera guhanisha isi umwuzure. kuko Imana icyo gihe yaratembereye hejuru y'umwuzure mu gihe cya Nowa, hanyuma ngo itembereye ibona umunuko w'abantu uri kunuka ku isi cyane. Imana yicuza icyatumye irema umwana w'umuntu kubera ibyaha byinshi abantu bari barakoze, hanyuma Imana irimbuza isi umwuzure. Rero wibuke muri kiriya gihe ko hariho umukozi w'Imana witwaga Nowa. muri kiriya gihe Nowa rero ninjye w'Imana batumyeho. Nowa wo muri kiriya gihe yaratashye mu kiriya kinyejana, nanjye nje ndi Nowa ubwira abantu ngo ni bahungire mu nkuge. Iyo nkuge rero ndayisobanura ni Kristo Yesu umwana w'Imana. Haleluya, haleluya. Abantu nibahungire mu butatu butagatifu, Imana Data wa twese, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera. Abantu nibongera ibihe byo gusenga, abantu nibongera ibihe byo kubaha Imana, abantu nibongere bibuke neza yuko Imana ngo Imana, haleluya, hari ibyo yagikore. ngo abantu benshi Imana nyibukije icyaha cyatumye Abisirayeli benshi barimbukira mu butayu. Icyo cyaha irambwira ngo ni icyaha cyane, yambwiye ibyaha bitatu. Irambwira ngo hari icyaha cyitwa umurengwe, hari icyaha cyitwa kwibagirwa, hari n'icyaha cyitwa icyaha cy'umurengwe, kwibagirwa, n'icyaha cya gatatu yambwiye nakita ikise, nakita icyaha cya gatatu gupinga iby'Imana ivuga, kutemera iby'Imana ivuga. Burya Mose bariya abantu bose bamizwe n'ubutaka, ubutaka bukasama bukabamira, ba Datani na ba Biramu imiryango yabo bazize, uri kubyumva, kutumvira Mose. Pastor Imana ishimwe. Imana yacu tugire neza cyane. Hari abantu rero dutangira kuvuga gukomera kw'Imana hano, bagatangira bakavuga ngo ariko namwe mucyatsa. Turacyatsa se gute ko nanjye atari ngewe, nanjye ko ari ibintu Imana ibimanuye ngo mbiha abantu. Imana yacu tugire neza cyane. Ni kwa kundi bahanuye iriya ntambara, abantu bakanga bakumva ngo ni bya bindi by'abahanuzi. None urabona ko intambara yabaye, ariko tuzi ko Imana yacu nayo itagize gute,
icyaha cyo kwibagirwa n'icyaha cy'umurengwe n'icyaha cyo gupinga kutumva iby'abahanuzi Imana ibanyujijemo. Hanyuma ibi byaha uko ari bitatu Imana irambwira ngo yagiriye abantu neza nta kitabakoreye, ngo ndetse abantu Imana yabakuye mu bukene bari bafite, ngo abantu Imana yabakuye ku biryo by'agahimano bari bariho, ngo Imana igirira abantu neza, ngo irabaha amavuta barisiga amatayi n'amatayi, bahagaze neza bafite uburanga, ngo Imana yabarinze intambara n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, ngo ariko abantu bafite icyaha kimwe cyo kwibagirwa, icya kabiri bafite icyaha cy'umurengwe wo kurengwa, bakibagirwa ko Imana yabakuye habi. Urugero, niba umuntu uyu munsi wa none afite etaje ariko yarigeze kuba mu nzu ikodeshwa kandi nayo yishyurwa 100 bya buri kwezi cyangwa se 50, ariko uyu munsi wa none akaba ageze ku rwego rwa etaje, akaba afite kwibagirwa ndetse n'iby'Imana atabona n'umwanya wo kujya mu rusengero, uyu muntu ababaje Imana cyane. Imana irababaye, Imana ifite agahinda, ngo abantu ngo nibareke icyo bita umurengwe, ngo kuko kurengwa ngo ni icyaha kibi kirimbuza abantu. Imana yacu tugire neza cyane. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo ariko Abisiraheli bigometse kuri Mose, ngo abo bose Imana ibarimburira mu butayu. Ngo ariko Abisiraheli ngo begereye Mose bakajya bamufata amaboko bakayazamura, ngo urugamba rw'Abisiraheli rugatsinda. Ngo abo Bisiraheli ngo babonye umugisha wo kugera muri Kanani mu gihugu cy'amata n'ubuki cy'amasezerano. Imana irambwira ngo nta kimana itakorera Abisiraheli mu butayu, ngo baratatse, ngo baravuga ngo Imana niduha inyama, ngo Imana irazibaha bageze ubwo bazipfuna. Ngo Abisiraheli barazirya barazipfuna, ngo bamaze kurya inyama bazihaze, amakanga ameze nk'ibikoko by'ibisake Imana ikajya ibyohereza mu muyaga wa serwakira bikaza mu butayu, Abisiraheli bakabaga bakarya inyama, wari ufite amerwe ameze nk'ugiye kurwara bwaki Imana ikayimurira. Ngo uko niko Imana yagiye irengera abantu hano ku isi cyangwa mu gihugu cyacu, ikagenda ibarengera. Ngo ariko baribagiwe, abantu baribagiwe, abantu bagaruye umutima ko bagarura umutima. Imana yacu tugire neza cyane. Haleluya. Wamvugiye ngo amen. Amen. Haya kota laba ya shando ya sika ya sobe. Ngo abakobwa benshi bagiye barira bakajya babwira Imana ngo duha abagabo beza Mana tuzagukorera. Ngo bamaze kubabona abo bagabo beza, ngo baricara mu ngo bararya amafiriti n'amanyama n'ibindi, baratuza babyara abana, bumva ibyo bihagije, baravuga ati ubwo hehe no kuzasubira muri korali, hehe no kuzasubira mu rusengero, hehe no kuzasubira mu budiyakoni, hehe no kuzasubira mu mirimo y'itorero. Ngo Imana iri gushaka abantu ikibaza ibintu bahugiwemo, ikibaza ubwayo, ikumvira baba. Ngo abantu nibagarukiraho bahunge ibyaha n'igisa n'ibyaha cyose. Imana yacu tugire neza cyane. Wamvugiye ngo amen. Haleluya. Haya kotalaba ya shando ya sika ya zoberefa. Icyaha cyo gupinga nacyo ndakigarukaho. Ngo abantu benshi mu bami ba kabiri bice byaho 7, umuhanuzi Elisa ngo nuko ageze i Samariya aravuga ngo ejo nk'iki gindengo y'ifu ya sayiri izagurwa shekeri. Ngo ariko umuntu mutware yegamiraga abyumvisha aravuga ngo naho amadirishya yo mu ijuru yafunguka, ngo ibyo bintu hanuye wa muhanuzi, ngo ntabwo bishoboka. Ariko umuhanuzi ahagararamo Elisa aravuga ngo uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzabiryaho. Uyu muntu wapinze ngo yabonye igihano gikomeye kuruta abandi, ngo icyo gihano yabonye ni igihano cy'urupfu. Iyo umuntu apinze agapinga umuhanuzi w'Imana, urumva abayigabanyiriza kurama no kubaho. Imana idutabara. Yesu nashimwe cyane. Wamvugiye ngo amen. Ntangaje nk'umuhanuzi w'Imana, ngo Imana igiye kurinda abantu inzara. Ibintu byari bigiye kuzamuka bigahenda kugeza ubwo noneho ushobora kuzajya ujya kubona ukabona n'ikiro cy'ibirayi cyagura n'igihumbi, cyangwa se ukabona ikiro cy'ibishyimbo kiguze nk'ibihumbi 5. Imana nidutabara. Ngo i Samariya ngo indengo y'ifu ya sayiri ngo yagurwaga shekeri imwe, ngo kandi igihanga cy'indogobe ngo kikagurwa ngo amafaranga menshi. Ngo ndetse ngo icyo gihe ngo i Samariya ngo inzara yateye abantu kugeza ubwo izagira ry'umuntu agafatwa n'iseraki kubitasa agahita agaga.
ariko imana irambwira ngo dukomeze dusenge ngo igiye gutanga umwero w'ubutaka ku gihugu cy'u Rwanda, ngo ndetse nubwo hari intambara zimwe na zimwe zigiye zigusa igihugu cyacu, ngo ariko imana izaturengera ndetse n'abaduhungiyeho ntibazicwa n'inzara, natwe nta yindi izatwica, ngo ariko twegere imana cyane. Haya kotalaba ya shando ya sika ya sobrelefai, ngo twegere imana cyane, ngo imana ntacyo twayiburanye nta nicyo tuzayiburana, ngo izarenga itugirire neza. Imana yacu tugire neza. Haleluya, amen. ngo imana irashaka guhoza abagore amarira, imana irashaka guhoza abagabo amarira, imana irashaka guhoza abakobwa n'abasore amarira, ariko cyane cyane ngo imana irambiwe uburyarya bw'abantu. Uburyarya bw'abantu, ngo aho umugore agira gutya akabeshyera umugabo we muri saro, ngo yagera mu cyumba akongera akamuryarya bwa kabiri, ngo amuryagira muri saro, yagera no mu cyumba cy'uburyamo akamuryarya. Ngo imana irebye ubwo bushuti bw'abo bantu bw'abagore n'abagabo, ndibona nabwo burimo uburyarya. Imana irambwira ngo genda utangaze ngo umwuka buryarya simushaka mu bantu. Imana yacu tugire neza. Amen. Haleluya. Imana yacu tugire neza. Mbonereho kubwira abaturanyi bacu bari mu bihe by'intambara, baba ari hariya muri za Kongo. Intambara burya ntabwo ari nziza, kandi ntawakishimira yuko abavandimwe bacu baba bari mu kaga. Turimo turasenga, ngende kugumya gusenga mu buryo bukomeye cyane kugira ngo bari bene data n'ab'Imana irusheho kubarwanirira no kubarengera. Gusa ngi ikintu namaze kumenya neza yuko M23 w'Imana iri kumwe nayo cyane. M23 w'Imana iri kumwe nayo, iri mu ruhande rwayo, kandi burya M23 hari aho igera ikagigira n'umutima wa kimuntu, ikarengera abaturage, ikagigende barengera abaturage. Rero Imana irambwira ngo hari support y'Uwiteka iturutse mu ijuru ije kuri M23 kugira ngo bari abantu bitwa ngo ingabo ngo bita ngo ni za Wazalendo zo muri Kongo, ngo ziba zifite inzara yazishe zigatera abaturage zikajya zibasahura, zibibi byabo, zibacuza utwabo. Ngo uyu mwuka wose Imana ntabwo iwishimira, ngo yibona bari abantu bita bangone ba Wazalendo, ngo bahariya muri za Kongo bagenda binjira mu ngo z'abaturage ngo babiba, ngo ibyo bintu Imana irababara. Rero intambara burya nimbi kuko igenda izana sirikoze ibintu byinshi bitandukanye, noneho umuntu wese ugasanga afite umwuka wo kugenda ashaka gukorakora ngo yibe n'abandi. Ariko izi mbaraga z'ubujura Imana yazirukanye mu bantu mu izina ryayo. Ya kotalaba ya shando ya sika ya sobrelefa, uburyarya bwo mu minsi y'imperuka kandi bugoye. Iyo usomye ijambo ry'Imana riravuga ngo hari ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'iki y'imperuka. Imana yacu tugire neza cyane. Imana irinde abantu ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Imana irinde abasore ubuhenebere, Imana irinde abakobwa ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'iki y'imperuka. Kandi iminsi y'imperuka tuyihagazemo ni iyi ngiyi. Imana yacu tugire neza cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ariko umuntu wiringiye Imana, umuntu wizeye Imana, ngo nuko Uwiteka abwira Mose, aramubwira ngo mu gitabo cyo Kuva, ngo mbwirira Abisiraheli ngo bagende bafate inkomanyizo z'imiryango yabo, ngo bagende basige amaraso y'umwana w'ihene, ngo nibamara kubaga ihene bafate amaraso y'umwana w'intama, ngo bafate amaraso bayasige ku nkomanyizo z'imiryango, ngo kandi ngo bongere bafate udushumi ngo batuzirike ku madirishya y'Abisiraheli, ngo hanyuma utwo dushumi ngo marayika w'umurimbuzi naza kurimbura. Haleluya. Ngo agasanga inzu yose iriho ikimenyetso, ngo iyo nzira bifite uburinzi. Mana yacu tugire neza cyane. Hari inzu y'Umwisiraheli, nimvuga Umwisiraheli wowe uri kunyumva, reka nkwite Umwisiraheli. Wowe uri kunyumva, wowe nkurikiranye, ni wowe Mwisiraheli Imana iri kubwira. Ndagira nkubwire ngo hari ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu Imana ishize ku bantu bayo. Imana idushizeho ikimenyetso, Imana ibashizeho ikimenyetso cy'uburinzi, ikimenyetso cyo gutsinda, ikimenyetso cyo kunesha. Ngo nuko buri nzu yose iriho agashumi k'umutuku, ngo marayika w'umurimbuzi muri iryo joro ngo yanyura mu nzu z'Abisiraheli, ngo yazireba yazitegereza, ngo yasanga umwana w'intama amaraso yiwe, ngo ari ku
manyezo z'imiryango y'Abisiraheli, ngo Abisiraheli ngo iyo nzu ngo mareka witeka ngo ntiyemere kuyirimbura. Mana yacu tugire neza cyane. Amen. Akira uburinzi niba waringiringiye Imana by'ukuri. Akira uburinzi niba warakoze ibyo gukiranuka mu bihe byatambutse, uyu munsi ukaba urimo neza. Uwiteka gushyizeho uburinzi bukomeye. Akira kunesha, akira gutsinda, akira amahoro. Imana yacu tugire neza cyane. Niba hari ikintu cyanejeje kikanshimisha mu buryo bukomeye cyane, ni ukuntu nagiye kubona nkabona ikirere cy'u Rwanda hariya ku mipaka y'u Rwanda na Kongo, noneho hariya Igisenyi, Rubavu, nkareba ukuntu noneho bari kohereza ibitwaro, babyohereza noneho ubwirinzi bwo mu kirere bw'u Rwanda bugafata bya bisasu ntibize ngo byikubite mu Rwanda bite bibomagura amazu. Nubwo hari nihanganisha n'imiryango yabariya bamwe wenda tuba twagiye tubura burya intambara ntibura uwihitana, ariko ibyo byose Imana irahari iragumya kuturengera. Iyo miryango ndayihanganisha kandi yihangana, ariko nanone biriya bisasu biza bifite imbaraga, ntidusange dufite ubwirinzi mu kirere, nanone byari kwangirika hano mu gihugu cyacu cyangwa hariya byari byinshi, ariko Uwiteka yahabana. Hari ubwirinzi rero Uwiteka ayo akomeje kudushyiraho. Uwiteka akomeje kubana nawe, Uwiteka akomeje kuturengera. Mana yacu tugire neza cyane. Niyo mpamvu njya mbabazwa cyane n'umuntu baka umusoro agatinda kuwutanga, ari umucuruzi cyangwa se afite ibyo ari gukora. Ya misoro burya ifite umumaro. Impamvu ifite umumaro, buriya yaraguze ziriya ntwaro zishinzwe gucunga igihugu cyacu. Niyo mpamvu imisoro tuba tugomba kuyitanga mu gihugu. Burya rero umuntu ntakarogerete, buriya byaturengeye. None se buriya iyo baba bataraguze ziriya ntwaro zirinda ubwirinzi bwo mu kirere, ko byari kuba ari ibibazo bikomeye. Ariko Imana ishimwe, uko ni ko Uwiteka rero noneho arenze afite uburinzi burenze abantu, burenze iby'abantu, afite uburinzi burenze ziriya ntwaro. Mana yacu tugire neza. Wamvuge mwana, uburinzi bw'Uwiteka bwo burakomeye. Haleluya. Haya kotalaba yashando yasika yasobe. Ndibuka ahantu Imana igiye ikura igihugu cyacu iturinda ibyorezo byinshi dukize mu bihe bitambutse. Nkibuka ahantu Imana igiye iturengera, iturinda ngo za coronavirus, iturinda ngo indwara y'ubushita, iturinda ngo indwara ngo ya maribaga, iturinda ngo virusi zitandukanye. Izo zose twarazikize, Imana yarahabaye. Na n'uyu munsi turi gushimira Imana. None se tuvuga iki? Ariko Imana ikidushakaho twe kurengwa, twe kwibagirwa, ndetse twe gupinga umwuka w'Imana. Twemere ibihanurwa, kuko ibyo bihanurwa Imana niyo iri guca mu bantu bawe. Turi ku musozo. Nanjye rero nje nk'umuhanuzi uri kuvuga ngo abantu be kwibagirwa. Imana yacu tugire neza. Sengera bene so rero bari muri izo ntambara. Reka rero dusengere abantu b'Imana, dusengere ubwoko bw'Imana. Imana irusheho kuburwanira, Imana irusheho kuburengera, Imana yitamurura. Gusa muri Yobu ibice 5 umurongo waho wa mbere hari ijambo ngo rivuga ngo noneho rero hamagara, ngo hari uwagusubiza, ngo mbese hari umubera wundi watabaza, ngo kireke Uwiteka Imana wenyine. Wamvuge ngo amen. Ngo noneho rero hamagara, duhamagaye Uwiteka mu izina rya Yesu. Noneho rero hamagara, duhamagaye kugira neza kw'Imana. Imana yongere yibuke aho twananiwe, yibuke aho tutagenze neza. Imana yitamura. Uko Imana umuriro wamanutse ejo bundi mu nkongi hariya zo muri Amerika, muri California, hanyuma inzu y'umukristo karokoka rimwe ntifatwe n'umuriro. Abari ko Imana irengera intore zabo zitakira ku ijambo rivuga ngo hamagara Uwiteka, niwe wenyine gusa wabana nawe, wowe uri kunyumva. Kandi Uwiteka aje gukiza abantu indwara, aje gukiza abantu ihungabana, aje gukiza abantu iterabwoba rya Satani. Turyirukana ahubwo ndagushimye kuko ushobora byose. Turaguhamagaye nk'uko ijambo muri Yobu ibice 5 umurongo waho wa mbere rivuze ngo hamagara hari uwagusubiza, ngo mbese uwo mubera watabaza ninde. Mana turagutabaje, turaguhamagaye kugira ngo ubane natwe mu izina rya Yesu.
abantu bari baribagiwe bagaruye umutima, abantu bari bafite icyaha cyo gupinga, Mana bacishe bugufi bubahe izina ryawe. Ndagushimye nk'umukozi wawe, ntaba ari njye ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Mana iheshe icyubahiro kuri zica no kwa ebyiri mu izina rya Yesu. Amen. Amen.